Mwana wanjye rero, ubu rero ngiye hariya ruguru, ndaje, uramenye ntuve ku rugo. Urareba ibisambo byarateye, ndasanga wavuye ku rugo. Urambona, dore hari icyana cyo hariya hirya, ngo nimba ari kwa Mayanja, dore gisigaye cyarigize ikijura. Umva, ni cyiza ugitera amahane, ntutume kinjira mu nzu. Uri kumva, mwana wanjye? Ndaje. Cyangwa uba urimo urakinisha abana? Nanjye kureba ukuntu umuntu yatera boro ubu ngubu kuri kwa Kanyana bareba. Kanyana rero wenda mbona basize rwa rwana rw'umuntu, agire arubaze ukuntu bimeze. Wesha Kara. Bimeze bite? Mwaje? Hari ahantu yagiye. Eh? Hari ahantu yagiye. Mu nzu harimo ibiki? Ntayo. Kubera iki? Kubera ikiza cye. Mu nzu wagenda igihe kigira numva. Oya, ariko ntabwo mbyemera. Wagutumye irindazi. Oya, irindazi ntaryo nshaka. Eh? Ntaryo nshaka. Cyane gisuko bajya. Kanihute ngere mu rugo hakiri kare, wasanga cya cyana abana kibye, dore ko na cyajya habona ikigira ubwenge. Wabaye iki se kandi kuri? Cya cyana se cyo kwa Mayanja cyangwa? Ntabwo nakubwiye ngo ujye witonda? Wasanga cyagiye no mu nzu. Oya. Ntabwo yagiyemo. Umva, kanze njya kumwihaniza, arambona we na se rwose. Kangende. Mfite umuhungu hariya ngo ni Fred, ariko ubu ukwirwa kirerera amasaha yose cyayamariye mu muhanda, nta kiki aguze ubu ngubu ubwo aha yewe nta byaba iki gihe nzaba ndabyumva nitwe twabyaye umwana amara umunsi wose ari kwirwa azerera umuhanda wose. Ubundi waba wabisize mu rugo. Ajya buriya ngo uharwana. Abantu bazaba hatera. Refa. Suraro tungutse hariya kwa kiba kize nk'igisambo, ubu uba wiriwe mu gihugu, babarira umbwira umunsi wose guhera saa 2 za mu gitondo. Nabagiye ku muhanda. Ako gakudakiza kwirwa urerera gusa. Irwo urerera guteze ubu ngubu hano wowe. Ubu wabuze ibyo ukora. Ubu se umuntu yatungwa n'iki? Uvuye guhinga, uvuye gukorera amafaranga, ubwo uvuye kuyakorera icyo zana ayo turebe. Ubu se twariye? Karya amabuye. Urarya se uvuye guhinga? Hari ibyo uzanye? Umunsi umuntu- Umuhanda utahanye ni uwuhe uri Uyu munsi kureba? umuntu abuze ahantu yatera boro, none nawe uravuga. Ibyo bujura biba bakubaze, ubu ntaho ubuze aho wiba. Ntiba Ubu heza. ntaho ubuze, si ibihirimbirizi. Warabona bamfashe. Aha. Ko Mayanja muri aho, ubu wasanga biri inyuma y'inzu, sibyo navuga? Turaho turakomeye. Erega uri kumwe na cya gisambo cyawe. Komera wazonera, umaze kunkubitira umwana. Kwako nyine kajya kugira ukuvuga nabi. Wowe ngo ukaza ugatinyuka ukaza mu rugo ngo nuko atakuretse kujya mu nzu. Akoze iki? Agiye kunkubitira umwana Aramukubise, yakumukubise. Aramukubise, yankubise. Dore nguyu. Yakora. Uyu ntabwo ari we, ni mwibariza. Aho ntabwo Ntabwo wari uhari. Ibyo kavuga kabuze ibyo kavuga. Oya, na dore nguyu. Umwana wanjye. Ariko se mumuhe ijambo nawe yivuge, nabivuga uyu si we, nabivuga. Genda, umwana wanjye. Umuntu agiye kugira abana ku rugo, muze umva akabona nakubita nunakubita cyawe nakubita. Oya, ushoshe kigera ku bisambo byawe. Umva, nutagira kujya kure, umva, ntajya kukurekura. Muvire mu rugo, mutoke, mutoke. Mwana wanjye, mwana wanjye, mwana wanjye, kanga harwaye. Mutoke, muvire mu rugo. Mugende, mugende, mudugudu arahari. Mugende, mudugudu arahari, mumubwire ibyo mushaka byose. Mugende, mwana. Ntabwo byavamo. Icara. Mube murasakuza, mube murasakuza, nimuhaga muragenda. Yegwe, ibyo bavuze ni ukuri. Aga ni nabikubwiye, ni nakubwiye warurabura ahantu wiba, ubundi wowe warurabura ahantu wiba. Kikaza kire kuzerera ngo ntagire iki. Utangiye se kuza ubwo nawe kwigira amagabo. Kwigira amagabo, ushaka kugira amagabo yo kunkubita se kandi. Kubahukana kubahuka. Ndi kukibwira ibyo gikoze ngo iki, mwakagira imana, mwakagira mwana baraboka, mwana baraboka, mwakagira imana.